twongeye kubashimira mwese mudahwema kubana natwe mu kiganiro One of the Known. Nkuko mumenyereye ingendo James Kabandana, kora subscribe, like ndetse na share kugira ngo ubane natwe umunsi ku wundi. Mu Rwanda dufite umuco twese tuziranyeho, baca umugani ngo agahugu umuca kandi wako. No mu Rwanda tugira umunsi w'umuganura, tureze tugahuriza hamwe ibyo twejeje tukabisangira. Ni umuco mwiza. Tugira indi minsi twizihiza nka Noheli, Idiri Fitiri n'indi itandukanye yazanywe n'abamisiyoneri, cyangwa simwe muri yo ikaba yizihizwa ku isi muri rusange. Urugero nk'umunsi wahariwe kubungabunga ibidukikije, aha no mu Rwanda dutera ibiti. Tugira uburyo dukemuramo kandi ibibazo byacu mu biganiro ndetse no mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose butandukanye. Ahandi babikora gute? Ukunze kumva umunsi udasanzwe witwa Halloween Day. Ubusanzwe ukwezi kwa cumi akavura kaba karaguye, ibimera byongeye gutoha, isi iba yasubiye mu bihe byayo byiza. Iki gihe rero mu bihugu byiganjemo ibivuga ururimi rw'Icyongereza, abana, ababyeyi ndetse n'ingeri nyinshi z'abantu babitegura umunsi mukuru wa Halloween Day. Uyu munsi benshi bashyiramo amakoti, bakambara masike, bagahisha amasura yabo, ubundi bagaterana ubwoba rimwe na rimwe bakanihishanya bagakangana. Gusa babikora mu buryo bwo kwishimisha hagati y'abantu b'inshuti. Uyu munsi nk'uko twabikubwiye watangiriye mu bihugu bivuga ururimi rw'Icyongereza, gusa no bihugu by'Uburayi barawizihiza kimwe no mu bindi bice bitandukanye by'isi. Twinjiye mu mateka y'uyu munsi dusanga Halloween Day ari umunsi ufatwa nk'uw'abatagatifu bose. Mu myaka 600 mbere ya Yezu nibwo uyu munsi watangiye kwizihizwa mu gihugu cya Irilande. Ibi byakorwaga mu ijoro ryo ku itariki 31 Ukwakira, aho abantu babaga bishimira kuva mu gihe cy'izuba bagana mu gihe cy'imvura. Ibintu byabaga byongeye byasubiye mu buryo. Uyu ni umunsi udasanzwe aho abantu basangira, bagakemurana ibibazo, bakishyurana amadeni, bagasura abakurambere ndetse bakaniyunga nabo mu buryo bwo kwiza umwaka batangiye. Abongereza bawinjije mu Nyamerika bikomereza n'ahandi, none ubu ni umunsi wizihizwa hafi ku isi hose. Bombo z'amabara, ibintu biteye ubwoba nka masike, ibara rya orange n'iry'umukara, bimwe mu biranga Halloween Day. Ku bijyanye na masike uburyo zikoreshwa, bisa nk'aho ibihugu bitandukanye byihurije hamwe bigakora ibintu bisa. Kuri uyu munsi bataka amashusho mu nzu ndetse no mu busitani kugira ngo bakingure ikirere bahuze n'ababo batakiriho. Gusa ibyo bisa n'ibitakigezweho, ahubwo abantu basigaye bahitamo kwambara ibintu bisa n'iby'abapfumu, bakambara ibintu biteye ubwoba ndetse n'ibindi bibagaragaza nk'abantu bafite imbaraga zidasanzwe. Hakoreshwaga kandi bombo mu buryo bwo gushimisha abana, aho bamwe birukankaga bajya gusangira n'abandi ndetse n'abandi bakabagana babasaba. Iki ni imwe mu bimenyetso byakoreshwaga ku munsi w'ikigirwamana Samen, aho bacanaga imiriro mu buryo bwo kwirukana imyuka mibi, bishimira ko binjiye mu gihe cy'imvura, ibingibi twebwe twita umuhindo. Hakoreshwaga pumpkin cyangwa se umwungu. Umwungu ugira ibara ry'icunga rihishije cyangwa orange, hanyuma Halloween yo ikaba ibara ry'umukara. Icyatumye hakoreshwa orange ni umugabo witwa Jack Sting yangiwe kujya mu ijuru ndetse n'ikuzimu. Abakurambere be bamuhaye igishirira ngo agikoreshe, agishyira mu kindi kimera bakoreshaga maze kimufasha guca mu bihugu byuzuye isanzure. Uru ruboga bakoreshaga mbere, Abanyamerika barusimbuje umwungu, bakawukata bagakuramo inzuzi n'ibyo mo imbere bagacanamo buje. Kiba kibaye ikindi kimenyetso cya Halloween Day. Halloween Day ni umwe mu minsi yizihizwa kandi cyane, dore ko mu mwaka w'2022 wasize imbaga y'abantu bari bateraniye mu murwa mukuru wa Seoul. Aha ni muri Korea y'Epfo, abagera ku 150 barimo n'abashinzwe umutekano basiga ubuzima. Kongeye kubashimira ko mwabanye natwe mu kiganiro One of the Known. Mwibuke gukora like, share ndetse na subscribe kugira ngo mubane natwe umunsi ku wundi. Nk'uko mumenyereye ngendi James Kabandana, Imana ikomeze ibarinde, mugire ibihe byiza. Ciao.